Igikorwa cyo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 cyabereye mu Murenge wa Ndera ho mu Karere ka Gasabo. Abarokotse Jenoside bagaragaje ko kuba barateranywe n'ingabo za Loni ari igikorwa cy'ubugwari. Abitabiriye umuhango bashyize indabo ku rwibutso rwa Caraes Ndera rushyinguyemo imibiri y'Abatutsi barenga 15,000 barimo n'abarwayi bo mu mutwe bavurirwaga muri Caraes Ndera. Bashyize indabo kandi ku rwibutso rwo muri Petit Seminaire ya Ndera ashyinguwe imibiri irenga 500 y'Abatutsi bishwe muri Jenoside. Umuyobozi wa Ibuka mu Murenge wa Ndera Usengimana Jean d'Amour avuga ko tariki 11 Mata wari umunsi mubi cyane ku Batutsi bari bahungiye muri Petit Seminaire ya Ndera. Murenge wa Ndera ubundi ni ahantu habaye Jenoside twita ndengakamere, bitewe n'uko ubwicanyi bwaho ntabwo bwabereye ku misozi nk'ahandi, cyane cyane babereye ahantu hari ibigo by'abihaye Imana. Ku itariki 11 abakomando b'Ababirigi baje aha ngaha baje gutwara, kuko bari bamaze guhabwa amakuru y'uko kino kigo cyari cy'abihaye Imana kandi harimo abihaye Imana b'abazungu. Ubwo rero baje kubatwara, bamaze kuza kubatwara basanga hano hari imbaga y'abantu benshi bari bahungiye muri kiriya kigo cya Caraes, bari bafite imbaraga, bafite n'imbunda nini, bashoboraga kugira icyo bakora wenda bakanarokoramo bake, ariko siko byagenze, barabatereranye batwara abazungu bari barimo, batwara ibintu byabo n'imbwa bari boroye zose barazipakira. Interahamwe zimaze kubona ko abazungu bahavuye zihita zitabaza abasirikare b'i Kanombe. Abasirikare b'i Kanombe baraza n'ibibunda binini barasa kino kigo mu buryo bukomeye, basohoramo abasirikare abaturage bari barimo bagejeje kwirwanaho iminsi yose kuva ku itariki 6 bahuba ninjoro batangiye guhungiramo 7 kugeza ku itariki 10 bari barananiwe kubakuramo hanze, bataye kubatera amagrenade kugira bacike intege badashobora kuba bakwirukanka. Interahamwe zijyamo noneho zitangira kubatema no kubakubita impiri bakoresheje ibikoresho gakondo. Bisemo gutwara abazungu babo bagatwara imbwa zabo, ariko bagasiga abantu barenga 5,000 barimo hano, ntibagire n'umwe barokora. Ni igikorwa murebye gisuzuguritse, ni igikorwa kitari cy'ubutwari. Bagaragaje yuko bashobora kuba ahubwo bafite uruhare mu baba barateguye Jenoside yakorewe Abatutsi.